Nongeye kubasuhuza abakunzi ba Ibicu TV. Ni byiza cyane ko mukomeje gukanda subscribe muri benshi. Gusa batarabikora, amarembo arafunguye kandi biroroshye cyane. Jya munsi ya video gato, urabona ahantu handitse subscribe mu magambo atukura. Uhita ukandaho, maze ibintu birushaho kugenda neza. Ikibazo cy'umuyobozi w'umurenge wasuzuguye ingabo z'u Rwanda cyagarutsweho mu nama nyunguranabitekerezo mu ntara y'Amajyepfo, bituma minisitiri avuga ko abayobozi badashoboye badakwiye kujya bagoraguzwa, ahubwo bajya bafatirwa imyanzuro rugikubita. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Francis Kaboneka avuga ko abayobozi bitwara nabi bakwiye kubibazwa kandi ko badakwiye gukomeza kurwazwa nyamara bahemukira abaturage. Ibi yabigarutseho mu nama nyunguranabitekerezo ku cyateza imbere abatuye mu ntara y'Amajyepfo yagiranye n'abayobozi bo muri iyi ntara kuri uyu wa gatandatu tariki ya 15 Kamena 2018. Ibyo minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Francis Kaboneka yabitewe n'uko Koloneli Theodomir Bahizi uyobora ingabo zo mu turere twa Huye, Nyamagabe, Nyaruguru ndetse na Gisagara wari muri iyo nama yagaragaje ko mu bikorwa by'ingabo mu iterambere ry'abaturage byahoze bizwi nka Army Week, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kibirizi ko mu karere ka Nyamagabe yabasuzuguye, maze icyo kibazo kikagezwa kuri minisitiri Kaboneka ubwo yari muri iyo nama. Koloneli Theodomir Bahizi yavuze ko mu kwezi gushize umuyobozi w'ingabo mu murenge wa Kibirizi yabajije uwo muyobozi w'umurenge aho bagombaga kujya gukorera ibikorwa, akamusubiza ko kuri uwo munsi hari hari akandi kazi ko niba babishoboye bajya kureba ahandi bajya. Si ibyo gusa kandi kuko ngo no ku itariki ya 14 Kamena 2018 nabwo uwo muyobozi yongeye gusuzugura ingabo zagiye aho bari bumvikanye guhurira n'abaturage, ariko ingabo zihisanga ziri zonyine. Umuyobozi wabo za telefoni umuyobozi w'umurenge amubaza impamvu bari bonyine, unamubwira ko yamwibeshya atari umuyobozi w'umudugudu. Anakire Niyonsaba ari we munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kibirizi abajijwe kwisobanura kuri ibyo birego byose aregwa yemeye amakosa, avuga ko icyabiteye ari uko baticaye hamwe ngo bafatire gahunda hamwe. Si ubwa mbere uwo muyobozi agaragaweho kugongana n'inzego z'ubuyobozi kuko ngo no kuva mu mwaka wa 2006 atangira umurimo w'umunyamabanga nshingwabikorwa bw'umurenge amaze kwimurirwa inshuro enye mu mirenge bitewe n'imikorere ikomeza kugenda inengwa. Mu mirenge amaze kuyobora harimo wa Cyanika, Kamegeri, Uruhukiro ndetse na Kibirizi yarayoboye kugeza ubu. Minisitiri Kaboneka avuga ko abayobozi bitwara nabi bagomba kwibazwa, anabwira abayobozi ko batagomba guhishira cyangwa kujenjekera abakora nabi kuko abo baba bahemukira ari abaturage. Minisitiri Francis Kaboneka yatangaje ko byose byishwe n'uko ibibazo by'uwo muyobozi byamenyekanye kera bagatangira ibyo kumurwaza. Yagize ati "Urarwaza umwe uhuhura abandi, uzi kurwaza umuntu umwe uhuhura abandi ijana. Abayobozi mufate inshingano zanyu murengere abaturage." Minisitiri kandi yagira inama abayobozi ko niba umuntu akoze amakosa rimwe agirwa inama yakomeza kwihanangirizwa aho kwimirwa kuko ubwabyo atari igihano, kandi ngo byaba byiza mu gihe adafatiye ibyemezo ntiyimurwe ahubwo akarekerwaho yari ari nibura ahandi hagakomeza kuba hazima. Umuyobozi w'akarere ka Nyamagabe yahise atangaza ko kujenjekerana kuri Niyonsaba bitazasubira. Ni mu gihe abanyamakuru basesengura ibya politiki n'imiyoborere bakomeza kunenga uburyo bwo guhindagura abayobozi cyane cyane abo mu nzego z'ibanze, ukoze neza bakamwimura yari amaze kumenyana n'abaturage ashaka guteza imbere, ukoze nabi nawe bakamwimura bakamwimurira ahantu hari himereye neza akajya kuhazambya. Ko yananiranye udashobora kugira umushize mu ya mishinga uriya yari ateguye ubaho yarigeze Ovias razayisenya kuki atabaho hazi n'ibyo ari byo reka kuki atabaho zamanda nk'uko tubona n'iz'abandi bayobozi batandukanye. Umuntu ayobora guta kagari amezi atatu atanu atandatu mukamujyana ahandi, ni iryo n'umupira se ni baro mu kibuga bahora bamuhererekanya. Mukomeze kuryoherwa no kwishimira ibyo Ibicu TV bategurira kandi mwibuke kujya mutugezaho ibitekerezo byanyu. Mbifurije ishya n'ihirwe.